Yaka, ngiye kubara gatanu. Ngiye kubara gatanu. Sibyo? Genda komeza. Rimwe gift yahageze. Kabiri. Gatatu yakana. Na kanu uri kumva gahumuri ruhande rwawe. Wapi? Kane. Gatanu yakabanza rebe ruguru iburyo. Aha. No you see in your surprise ra cyakizongerezera ko mbona ari igitomati yakawamubonye wamubonye ariko se jade uyu mukobwa umukuru iyo niyo Barabas yakuremeye yakamusoze sha wow se yakano Chakora bagabo murarya ko. Dore rasiyo dore rasiyo. Kanaka vangira rwose. Wabonye. Yes, mumeze mute mumeze neza. Reka dutangire tubaye ikaze nizere neza ko aho muri hose mukomeye. Reka tubasuhuze mwebwe muri mu gihugu cy'u Rwanda. Reka tubasuhuze mwebwe muri mu gihugu cy'u Burundi. Nizere neza ko namwe mukomeye. Abari ku mugabane w'u Burayi, abari ku mugabane wa Aziya mwese reka mbabwire ngo muhawe ikaze muri iki kiganiro. Reka dusuhuze abari mu idini rya Islam tubabwire ngo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kandi dusuhuze abari muri kiriza gatolika tubabwire ngo Kristo Yesu akuzwe. Ndetse n'abadivantiste b'umunsi wa karindwi tubabwire ngo Maranatha. Ndetse n'abasenga ku munsi wo ku cyumweru mwese babwire ngo Yesu nashimwe ni Jado umuhungu w'abanyarwanda mwese babwire ngo tubahaye ikaze ni zone 250 nk'uko mubizi rero tubashakira abatumirwa bagiye batandukanye kandi abatumirwa mukunda muri beshi kuri uyu munsi wari navuga ngo uwo mubona kuri screen za kamera zacu so ubwa mbere mumubonye bamwita yaka yaka reka nkuvuge nyemerera nkuvuge Ari kibazo se. Nacyo bitwaye nguvuge. Na problem. Nubundi se ngombwa ngo wivuge. Bamwita yaka. Baranyumiye wese. Niyo yanivuga sinaje kwiyamamaza. Turi kumwe na yaka mwana Oji. Umusore wakoze kera. Cyangwa umwite Pacific Gasore. Tugwaye ikaze. Ngira ngo ni zone 250. Bahita zone 250. Umva tari bwo bwa mbere nagera kwica no. Ariko nawe je duturazira hanguri pasteur. Uracyari pasteur. Ibyo ngubye nago rero kore ahubwo umeze ute. Nazi turi umunyamakuru cyangwa uri pasteur. Umeze ute ya kamwana. Umeze ute. Meze neza. Urakomeye. Mase hari icyo mbaye. Urakomeye. Nzi ko wenda iminwa yumye kubera iri zuba. Iri zuba buriya muri kubona rizatugeza mu kwa cyenda. Rizatwica. Shayiri ngiri ryo ni hatari. Nanjye ubwo nyatse ngendere bangagira ubwoba. Rizatugeza mu kwa cyenda. Eh, noneho ku cyumweru ryaracanye. None kwambaraga kwetu kawe kumweru. Ugaca mu ivumbi. Ugaca mu ivumbi. Ahubwo yaka ni uteza akamoto. Nubundi iri kugeraho. Ngiye wahantu ntuye wagira ngo ni ivumbi bavukuye ahandi hantu. Baza kuri hamene. Kwambara akantu kawe kumweru. Muzongera kwambara agakweto kumwe rw'abandi b'abasirimu. Ahubwo se wenda yaka uretse wenda ku myambarire. Uretse ku myambarire mu mibereho. Ubona iyi meshyi, ubona yoroshye. Ni ibintu byose byahenze. Peti mitsingi bakwinywa. Ngiye ngo fanta. Peti mitsingi yageze kuri 800. Eh. Kandi je bundi yari senyis. Reka genda. Peti mitsingi 800. Primus ibintu byose bya ibirayi. Ibirayi ikiro cy'ibirayi uzi ngo kigeze kuranga ibiryo ibirayi biri kurya umugabo bigasiba reka genda ubu kurya ibirayi ni ukuba ufite ikofi weke ntabwo warya ibirayi udafite ikofi ibintu byose byahenze ubu ibirayi bihagaze angahe kinigi ikiro cy'umuceri uzi ngo kigeze kuranga noneho ubu ngewe nsigaye na nibana ubu nagiye muri geto sinyiba kwasi reka genda ubu mfite geto ubu natangiye kumenya guha ikiro cy'umunyu nangahe umufungo w'amakara nangahe ubu byose nsigaye nikuca mese yaka ubu ikiro cy'umunyu kigeze ku mafaranga angahe ikiro cy'umunyu kiri ku mafaranga 800 eh ikiro cy'umunyu cyavuye ku mafaranga 350 800 kigira umunyu wuriyeho 150 amavuta se wavuze amavuta
ubunyuza ubu kunura amavuta kokoro ubu ikiro cy'isukari ikiro cy'isukari ikiro cy'isukari gishora kuba kigeze ku cyabi hazurarinda umbaze ikiro cy'isukari ngiye mu gikoma gikoma se ndu umugore wabyaye ibyabaza mu byo byose navuga ngo ibiciro biri hejuru kandi ibiciro biri ha ibintu byose byahenze ariko byange bikunde ibintu bishobora kugenda neza kubera ko hari inama iherutse kuba yahuje Uburusiya na Ukraine ku bintu byerekeranye n'inuza na nibicuruzwa biva muri Ukraine bitewe n'ikibazo cya cyarabaye kubera intambara y'imira haba ikivuguto muri kantine amafaranga senyis cyagikombe cyaguraga turose ubu kiri kuri senyis ni hatari Imana idufashe yaka weekend yagenze gute ubu ngubu turi kuwa mbere mu byukuri njya ngunda kubwira abantu ngo ubu ngubu hari ahantu hesho gusohokera kuwa gatanu kuwa gatatu ku cyumweru muri iki gihugu cy'u Rwanda hari ahantu hesho umuntu yasohokera ese iyi weekend yakugendekeye gute ubu turi kuwa mbere njye weekend rwose yangendekeye neza nakubitanye n'abaterankunga ndashimira umugabo rwose twa turi kumwe nimugoroba ahantu bita kuri Stella VIP Nyanza ya Kicukiro Ebanura mbose yandemeye kabisa yanguriye byeri anguriye brochette turabize ko nkunda brochette ariko y'inyama iyo mfite amafaranga yange ndi kwigura atari kuvuga ngo n'umuntu uri kwingurira ndi yazingaro na petit mitsingi kandi njye nta muntu nda petit mitsingi nawe yamva ngo ngure bira mitsingi nini bira bya mobimba bira ni by'abahinzi bano b'abanyaruhengeri bara bezi birayi none akamena nka toni zingahe mu mujyi wa Kigali bara niba banyuze mitsingi ni ariko uzari repeat mitsingi yo tujari round tuba dusa neza imbere ya ari round tubiri igihe tukaza ari tubiri ya kamera se kugana no muramwa ngo buriya ngo iyo umuntu azanye mitsingi nini ngo ngira ngo na grief VIP agafete niko VIP mitsingi nini ni by'abaturage ni by'abaturage ni kukubwira abo babandi bamena tuno zibirara bamena tuno zibirara yakamwana bayita muhinzi warwanwa gucupa bita muhinzi yahindu ba wahinge ni bira binini binini nyinyi akudutoza ibintu barudusiko ni barudusikore ni bari petit mitsingi tukaza ari round tukaza ari tubiri tubi tuba tunasa neza imbere ya meza yakamwana ubwo duheruka kuvugana wambwiye yuko hari inkuru nshyashya ushaka kutugezaho ndahamya neza ko kuri zone 250 niho hantu hambere ugejeje iyi nkuru utubwira yuko kuri uyu hari ikintu ushaka kutubwira sinzi wendaga ikintu ushaka kutubwira ni ikihe ariko njye nshobora kuba nyiza ariko abandi bantu batakizi niyo mpamvu ngiye guha ikaze yakamwana kugira ngo agire icyo ababwira yuko ubu ngubu nsigaye nibana ubu mba muri geto ntabwo nkiba kwasiye ubu ndibana no mu minsi iri imbere ndateganya gukubitamo madamu pana bya bindi byakeza byo gutwika urateganya kuzana madamu none nabintu byo gutwika madamu bya bindi bya pana bimwe byakeza byagatwiko cyangwa kwibikaho umwana rwose yakamwana merutse kuganira na nuza na merutse kuganira na Nyagahene mubaza ku bintu byerekeranye na showbiz cyangwa se mu bintu byerekeranye na filime sinema nyarwanda icyo yaba yarakuyemo ambwira ko yakuyemo abakobwa n'abagore ese wowe muri kano kanya ya kamwana urimo urumva ko igihe cyaba kigeze cyo kuba ku rugo ariko Nyagahene n'imyaka amaze muri sinema nyarwanda akaba kimwe imbutabuta koko akaba kimwe inzoga ya turuwasi n'imyaka amaze muri sinema nyarwanda Nyagahene koko akaba kimwe imbutabuta ubu ni ukuvuga ngo Nyagahene ngo imbutabuta kameramani ubyumve neza Nyagahene ngo imbutabuta sava muri sinema nyarwanda nta kintu turiho twarakakanye nawe ni ugutubona ubona kuri YouTube gusa bakagira ngo wenda dufite akantu twaragafashe ariko twarakakaye ibaze Nyagahene imyaka amaze muri sinema nyarwanda akaba akiri ku mbutabuta ya turuwasa nose yakamwana ngiye ndashaka kubaza iki kibazo ukinjira muri iyi showbiz wahuye n'abakobwa benshi bagiye batandukanye ese uyu mukobwa waba ushaka kugira umugore kuko ndamubizi neza yuko hari ikintu wigeze kumbwira uraza no kuza kukibwira abadukurikira n'abakunzi ba yakamwana ndetse n'abakunzi ba Zone TV uyu mukunzi uyu mukobwa Zone 250 sorry uyu mukobwa yakamwana yahisemo
nirihe tandukano cyangwa se niki bamukundiye no kuvuga abakobwa mu Rwanda abakobwa beza barahari pe bafite amataye bafite size nziza ariko abumutima nabo abumutima barabuze ariko yakana none icyo tutakwirengagiza wahuye n'abakobwa beshi kandi beza banagaragara neza hari umukobwa wigeze guhura nawe kuri cano runaka umukobwa mwiza none afite n'amafaranga oya hari umukobwa turi mu rukundo muri iyi minsi umukobwa turi mu rukundo nabo ari ngombwa ko mukubwira cyangwa mvugira imbere ya kamera ariko mu gihe kiri imbere bazamubona cyangwa bikunze namukubise no mu mago ako se kuryo tamutubwira eh kuryo tamutubwira kumukubwira nabo ari ngombwa ariko nanamukubwiye nta nicyo byaba bitwaye kubera ko yaka niba hari abantu benshi bafite amatseko yo kuzabona yakamubona yamaze gushinga urugo cyangwa se yakamubona yamaze kuba umuntu w'umugabo navuga ngo ni benshi mu byukuri ese yakamubona niki wabwira abakunzi ba yaka cyangwa se abakunzi ba zone 250 mu byukuri bahora mu byukuri hari abantu benshi bari bategereje kumva iyi nkuru ese yakamubona urimo urumva wiyizeye kumufuka ku buryo wavuga ngo ngiye gushinga urugo kwikofi ndi yizeye ya nkwano nzayitanga ndakuba uretse n'abakunzi baba ba zone 250 n'abafana bangi rwose n'abakunzi bangi muri rusange bashonje bahishiwe mu minsi iri imbere rwose tarenza amezi atatu araza kubona rwose umwana namukubise mu mayi nsigaye nitwa papa runaka ubwo no kuvuga ngo abantu bagiye babona yakamubona aca mu bintu bigiye bitandukanye aca mu mu ngundo zigiye zitandukanye no kuvuga ngo bizere ko none yakamubona agiye kubereka umugore wa nyawe yakunze byakeza yakaraye mu ndaya yakayafatiwe mu ndaya yakindaya zamukubitiye ku gisimenti yakabira byose igushyira ku ruhande ubu no kuvuga ngo yakamubona muri kano kanya ibintu bigendanye n'ibya bakeza byararangiye ubagiye kwerekana umugore wa nyawe nyawe yaka ikibazo cy'amatsiko ngizi uyu mugore uzamutwereka ryari kuko ndimo ndumva mu mutima nishimye bya hatari oya ari hafi ubwo bamwita fofo ariko ntabwo ari fofo dukinana muri fofo dance ntabwo ari fofo di dance ubonaga ari fofo dance fofo di dance uriya wirirwa azunguza ikibuno kuri Instagram ikibuno yagishyize hanze ku karubanda oya fofo ya njye nanze ko ari fofo ndi umustar fofo dukinana muri Gatarina ntabwo ari we n'undi bamwita fofo baritirano ariko ntabwo ari fofo di dance yaka reka njye ngusaba ikintu kimwe mbwira niba ukinyemereye ntacyo bitwaye rwose mu by'ukuri navuga ngo ni nk'aho isabukuru ya yakamubona iri hafi sibyo anniversaire njyewe nifuje kuguha gift mbere y'uko umunsi nyamukuru urugero icyo bitwaye se nakubwira buri minsi mikeya ariko njye ndimo ndashaka kuyiguha saru wanjye icyo ahawe wa mugabo gift yakangiye kuyikuremera ishobora kuza ari barabasi ariko iyo barabasi si jado waba uyiguze hashobora kubamo abaterankunga unteye amatsiko ishobora kuza ari kadekapu gira vuba ndategereje rwose yaka hano hari umuhungu witwa Karori niwe wazanye iyo gift niwe mva Karori niwe ari izina ry'iriturage niwe wazanye iyo gift njyewe nyemero sinziro gato yaka hari uburyo bajya bahumbeza ku maso gusinzira kuko ubu muri kano kanya tuvugana aho no kukumenyesha yuko ngiye kubikora none uhita ushyira fone mu mufuka sasa yaka harya icyo bita guhumbeza urabishobora gufata amaso ugasinziraho gato gift ishobora kuba barabas yakamubona igihe yakoreye barabas igiye kuza barabas njyewe reka mpamagara umuntu akuzaniye barabas yakamubona nk'uko mubibona rero nk'uko mubibona ngiye ku ruhande ngiye guhamagara umuntu uzanye gift ya nuza ya yakamubona ayimushyikiriza sinzi ngo gift ni iye nanjye gusa icyo nzi cyo ni uko bamamagaye bambwira yuko bimeze bite umva mwana nagiye ku ruhande ndimo ndakubwira nagiye ku ruhande ahandi nakubwira ngo umuti gusigaye wahageze
neza aho ngaho igikondo kunganje cyane rwose nageze ariko naba niwe mbona wambaye imyeru uri kuri moto cyane okay none uva kuri moto winjire neza wowe winjira ngo ku marembo ayo marembo ndebe imbere yanjye wowe winjire komeza uzi imbere wambonye go green yaka komeza usinzire komeza usinzire ube ku mutwe yaka wirebo ndaza kukubarira gatano ndaza kukubarira gatano ndaza kuza kukubarira gatano cameraman mikrofoni noza kamera ubuyiri hafi ndaza kuza gucamo gatoya cameraman wowe uri hafi aha yaka ngiye kubara gatanu ngiye kubara gatanu sibyo genda komeza rimwe gift yahageze kabiri gatatu yakana nakantu uri kumva gahumuri iruhande rwawe wapi kane gatanu yakabanza urebe ruguru iburyo aha n'uyu si iyi niyo surprise ra yaka ariko se jade uyu mukobwa umukuru iyo niyo barabas uyu mukobwa umukuru ngo ni barabas iyo niyo barabas nese iyi niyo surprise koma buja ngo bimeze bite bimeze neza nari cya kizongerezera ko mbona ari igitomati yakawamubonye wamubonye sobo yakane wagaruka namusuhuza oya ahubwo se jado uyu mukobwa uyu agaruka umusuhuze yaka yakamusuhuze sha cyakora abagabo murarya ko dore rasiyo shaka nakavange rwose wamubonye jado iyi siripurize ariko rero wa mukobwa nubwo uri mwiza uteye neza pe ako se ibi bintu ni ibiki ko ibi bintu ni ibiki ngaho mundebere ko gatafufu mbere yo kujya ngo uzamure yaka uyu wamwirukana imbere y'umuryango uramuzi se ubwo si uramunyura uyu muntu uramuzi uramuzi cyane ubwa mbere umubonye ndeba ukuntu uri mwiza ibi bintu wishyizeho buri ibi ni ibiki koko banyarwanda banyarwanda kazi wanjye ntabwo wari uzi ko nsanzwe mbifite ngaho ndebera rwose nazi bibara warabinyeretse nisi ntabwo wari ubizi ko mbifite none n'izi zose nankwereke n'izindi se ahubwo ko nzifite ubwo no ku kibuno no ku kibuno ushobora kuba naza kumbwira nkwereke n'izindi ngaho ndebera ubwo si wamunyurana nkwiye nkwereke n'izindi ndeba ukuntu uyu mukobwa ari mwiza none ndebera ibintu yinjiza rwose yaka uramuzi nguranzi ndeba agasura ufite agataye keza nguranzi uramuzi kumumenya ndamuzi ariko ibintu sinarimbizi sindi sheri wawe umuzi nkande ni iki cyawe yakuvugisha ukuri si ibintu koko ibi ni ibi ndeba nyine banza umbwire ndi iki cyawe ndakubwiye wa mukobwa we nagukundaga ariko kubera ibi bintu ibi bintu ibi ngibi shirika kangubwire yaka rero yaka mu rwanda abakobwa beza barahari ariko ab'umutima ab'umutima ntabo rwose gusa nyine yaka ndamukunda iyicarire iyicaye tuguhaye umwanya ni ukuvuga ngo njyewe nanjye ubwanjye gift nari ngufite sinari nyizi neza urimo urumva njyewe umuntu arahamagara avuga ati tugufite gift ku munsi oya mu rwanda wegereje bidi ya nuza ya yakamuha uyu mukobwa uramubona gute se urabona yoroshye ubwo wamushyira mu mago koko uyu ni umukwe reba anyiwe akwambitse na rinete reba ariko ngo murebere muri rinete ni icyo bisobanuye ngo ndebera muri filime
wabibonye ngo ndebera muri miruwana ubwo wamubona gutya wajya ngo murebere wamubona gutya mwagera mu burije ugasanga ni mukaga wajya ngo mwitegereza ariko oya yakagaho ugasanga ni mukaga yakasinkubeye mukaga tarya kiri mwiza kandi ndanagukunda so kunavuze guri mukaga tare ngo ngashobora gusanga ngo yakaka cyagiye tubikora asanze ari komeze aya nago urampa mbabarire cyane urwansugungeza ngiye aho nyumvira kandi twahuriye muri chambre hari iremera urwansugungeza se n'urwago abishyize hanze ko ntaziranye abishyize hanze yakabishyize hanze mbabare yuvugisha kuri rero ntukandakaze mbabare agusabye imbaze okay